Nitwa Iranzi Celine, nkaba narakoze 94. Numvishije. Ukinira iyihe kipe? Ni ikipe ya Sina Gerard Athletic Club. Nkaba ndi umudamu, mbyaye kabiri, umutware n'abana babiri, umukobwa n'umuhungu. Nkiri umukobwa nkaba ndi umwatirete. Nkiri umukobwa nakinaga athlétisme, nkumva ndanayikunze, ariko muri njyewe nkagira intego yo kuba nakwifuza ko nashaka, nyuma yo gushaka nanabyaye nkongera ngasubira muri siporo. Wowe wabishobojwe iki, ko harimo abantu babyara, bamara kubyara bagahita babireka? Wowe wabishoboye gute? Numvaga ari intego yanjye iba mu mutima wanjye, kuko ibyo bintu narabyifuzaga. Numvaga nabyara, nkabyara kandi imyaka itararenga cyane, kugira ngo nongere mbone imbaraga zo kongera gusubiramo. Yari intego yanjye rwose. Umugabo wawe se nawe yarabyumvaga cyangwa yabanje gutwara umwanya kugira ngo abyumve? Mu gihe twakundanaga nkiri umukobwa, twarabiganiraga cyane, kandi akabona ni impano imbamo, nanjye nkumva ntazabireka maze gushaka. Twarabiganiriye rero, niko kubigeraho, ahubwo ndanamushimira cyane ko yabimfashijemo. Noneho dusangize muri make ubuhamya bw'icyo siporo yaba yarakugejejeho, yaba ukitangiye no kugeza uyu munsi. Siporo yangejeje kumenya hirya no hino, ibasha no kuba yatuma ntinyuka kuba nahangana n'abandi basiporutifu bagenzi banjye. Kandi ikindi, yatumye n'abayobozi tugenda tumenyana, kandi bakabasha kuyitaho cyane cyane n'abakinnyi, kuko iyo umuntu ari muri siporo aba yumva afungutse. Mu Butaliyani wakuyeho ibikombe bingahe, cyangwa se imidari ugereranyije iyo ufite muri rusange kuva watangira athlétisme? Mu Butaliyani nakuyeho ibikombe birenga 10, kandi ibyinshi byari ibikombe by'umwanya wa mbere. Imidari yo ni myinshi, ntabwo nayibuka. Ubwo wenda niba atari ibanga, watubwira nk'umwe mu mitungo waba ufite ufatika, wakwereka abantu ukavuga ati: "Uyu nawukuye muri iyi siporo yo gusiganwa ku maguru"? Numva iryo ryaba ari ibanga. Numva ryaba ari ibanga, kuko umutungo aba ari ibanga. Aba ari ibanga. Yego. Yego. Nka metero 10,000? Yego. Imyitozo yagutwaye kingana gute? Wabishobojwe n'iki, ko mwari muri abakinnyi benshi? Imyitozo yampaye igihe kirekire, kandi icya mbere nabishobojwe n'Imana. Icya kabiri, nabishobojwe n'umutoza n'abayobozi b'ikipe ya athlétisme mbamo ya Sina Gerard, hanyuma no kuba umutware abinshishikariza, nawe akabasha kumba hafi, n'abakinnyi bagenzi banjye, kuko iyo umuntu ari kumwe n'abakinnyi bimuha motivation yo kugira ngo akore cyane. Noneho turi kugana ku musozo, ubundi athlétisme ni iki yayigukundishije? Nayikundishijwe no kwifuza kubasha kuba nazurira indege nkiri mutoya. None niba atari ibanga, umaze kurira indege inshuro zingahe? Nyinshi cyane. Ntiwabara? Yego. Ugenda mu ndege bwa mbere wumvaga umeze gute? Utaranayinjiramo wumvaga utekereza iki? Ngenda mu ndege bwa mbere, ibyishimo byari byinshi cyane. Ntabwo wigeze ugira ubwoba? Oya, ntabwo banagize. Numvaga mfite amatsiko. Yego, urakoze.